Twongeye kubasuhuza mwese nanone tubifuriza umwaka mushya mwiza, umwaka w'amahirwe wa 2026 kuri mwese mwabanye natwe muri uyu mugoroba. Ikiganiro cyacu gihoraho cyo kuwa kane cyiswe Financial Literacy and Money Matters. Murabyumva rero uko umwaka utangiye, dutangiranye imigabo n'imigambi mishya byo gutangira noneho turebera hamwe noneho se uyu mwaka mushya utangiye tuwiteguye dute. Njye ubasuhuza nitwa Immaculate Businge, ndi financial professional. I love my community, nkunda gusangira n'imiryango yacu na community zacu kugira ngo twigire hamwe mu buryo twakwiteza imbere mu buryo bw'ubukungu. Insanganyamatsiko yacu y'uyu munsi iravuga iti our discussion tonight, for those who don't speak in Rwanda, actually it is on the New Year reset. So we always have a discussion every Thursday, 8 p.m. Central Time, discussing issues around finance. So our topic always on Thursday is a financial literacy and money matters, but we tackle different topics in regards to finance. So our topic tonight is the New Year reset, the power of preparation, turning risks into readiness. Ngira ngo murabyumva ikiganiro cy'uyu munsi dutangiye umwaka mushya, imigabo n'imigambi mishya uko twitegura mu bintu byose duteganya uko umwaka wacu uzagenda. Ni nako twifuza ko no mu mitungo yacu, mu mibereho yacu yose duhindura imitekerereze n'imikorere. Akenshi rero usanga muri communities zacu cyangwa se abantu muri rusange, iyo umwaka utangiye abateganya kuzagura amazu mashyashya, kugura imodoka nshyashya, gukora cyane ngo batangire gusevinga cyane, ibyo twese tugerageza kubikora. Ariko ukibaza uti ko duteganya gukora cyane, tugateganya gukura amazu meza n'amamodoka meza, cyangwa se nayo dusanzwe tukagira meza, twaba tutibagirwa ibintu by'ingenzi byo kwiteganyiriza. Niyo nsanganyamatsiko y'uyu munsi ivuga ngo the power of preparation. Nubwo twifuza gukora cyane, tukagura ibibanza iwacu, tukabaka amazu iwacu, tugashaka n'abafasha n'abana, ese aba bana twaba twarateganyirije ibizabatunga cyangwa uko bazabaho nubwo tubashaka? Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe nka community, nk'abanyarwanda, nk'abanyafurika, nk'abantu muri rusange, kugira ngo turebe turimo kwitegura uyu mwaka mushya ni izihe mpinduka tugiye kuzana. Ese turinjira mu mwaka mushya turi ba bantu basanzwe, turinjira mu mwaka mushya n'ibikorwa bisanzwe, cyangwa turinjira mu mwaka mushya duteganya guhinduka koko? Akenshi usanga amakomunite yacu duhura n'ingorane zihoraho zidahinduka, zihora zigaruka, the same issues all the time. Ugasanga niba imiryango yagize ibyago kubera kutiteganyiriza, ni kwa kundi turajya muri reactive mode, ntago twiteganyirije, bikaba kuri kanaka ukagira ngo ni kanaka, we ntibizakugeraho. Umuntu akabura umuryango, ukabura umupapa cyangwa umama, ugasanga abana basigaye iheruheru, batawe hanze, abantu ntibasha kujya kwiga, ariko tukabirengaho neza ukagira ngo we ntibizakubaho. Igihe cyose birashoboka. Ese ibyo bintu byose tugerageza gushakisha, the new year resolution, working hard, going to the gym, building more homes, buying more cars, are we prepared? Are we making sure that everything that we own are safe and secure? Tonight we are going to look for those actually resolutions. We are not just setting New Year's resolutions to work hard, to acquire more tangible stuff. We are also going to look into ways to protect everything that we own, starting from ourselves, because we are the source of everything. If you're not able to go to work, if you're not alive, your family is not going to survive. If you have a home and you're not able to go to work and pay your mortgage, that home is not going to stand. So as we reset the year, that is what we're going to focus on. I'm trying to go into both languages to make sure that our brother is also following. So uyu munsi rero dufite abashyitsi b'inararibonye bari butuganirize b'ingeri zose. Dufite abantu baturutse, abashyitsi bacu baheri mu ngeri zose. Dufite professors, dufite community leaders, dufite authors, dufite moms, fathers. You can imagine dushonje twese duhishiwe. Ubwo rero ngira ngo mbere yuko dutangira, ngiye gutangira
na madamu Ariette nk'umwanditsi. Ariette ni umuntu ngira ngo abamuzi muramuzi, ni umwanditsi, ni umubyeyi, ni umufinancial professional, ni wa muntu a community organizer, ngira ngo abamuzi muramuzi, araza kutuganiriza rero. Nk'umubyeyi rero nawe natangira aza kutwibwira, atwinjize mu kiganiro cyiza nyirizina, ariko kambanze mubaza ikibazo kugira ngo uyu munsi ngira ngo natangiye mbabwira ko ikiganiro kiraza kuba gisesuye. Tuganirireho nk'imiryango bya bindi bita gusasa inzobe, turebe se koko niki ibintu bipfira he, kuki duhora muri rutine. Ibibazo byabaye byaje, twagiye muri GoFundMe zarangiye, imiryango yahungabanye, ariko tugahora turi muri bya bindi. Habura iki kugira ngo imiryango yacu, amakominite yacu atekane. Uyu munsi rero abantu mubona imbere yanyu, izi nzobere mubona imbere yanyu, bari hano kugira ngo badufashe twigire hamwe, kandi namwe ubwanyu muze kudufasha muduhe ibitekerezo kugira ngo dutangire uyu mwaka koko turi setting, dutangira koko duhindura imikorere, duhindura imitekerereze, twinjira koko mu bizaduteza imbere, biteza imbere n'imiryango yacu. I'm going to ask a question in English just for the sake of people who don't understand Kinyarwanda, and I will repeat that in Kinyarwanda as well. So our first speaker, Miss Ariette Mutegwaraba, brings both professional expertise and personal experience as a mother, an author. She will share practical insights on how parents should prioritize financially as they set the New Year resolution. Nkuko nababwiraga, madamu Mutegwaraba ni umubyeyi, ni umwanditsi, ni umufinancial professional. Turaza kumusaba ko twinjiza mu kiganiro nyirizina, atwereka nk'umunararibonye, mu bunararibonye afite nk'umubyeyi, nk'umufinancial professional, ese ababyeyi cyangwa se imiryango ni ibiki bakora kugira ngo binjire muri uyu mwaka neza, biteguye, bari ready, bari prepared, atari bya bintu byo gukora gusa ibintu bireremba. Madame Ariette, the floor is yours. Thank you again for that kind introduction and nice words, and wavuze amagambo meza cyane. Ni byinshi wavuze ariko ndaza kubihina. Ikintu ushaka kubanza kuvuga, nagira ngo nshimire abantu bose mwabashije kuza kuri uyu munsi. Ndabona abantu benshi bitabiriye, community zacu igihe cyose tutabafite nta nubwo twabasha gusharinga the knowledge tuba dufite, kandi burya nubwo tuba dufite the knowledge ariko namwe tuba tubigiraho kuko tubaho twigira ku bandi cyane. Nkuko yavuze amazina yanjye ni Ariette Mutegwaraba, ndi umumama, nkaba n'ibindi byose yavuze nibyo. Ariko nanjye ndi umunyeshuri w'ubuzima. Ubuzima burigisha, mu bihe byose umuntu ahora yiga. Uyu mwaka w'ibihumbi 2026 ni umwaka numva nishimiye cyane, numva utagomba gusa nk'imyaka yindi nanyuzemo. Nanjye hari ingamba nyinshi nafashe, cyane cyane ingamba ya mbere ni ukwegera Imana, kuko nizera yuko nta kintu na kimwe nakora Imana itamfashe ukuboko, nta kintu na kimwe nabasha kugeraho. Kugerageza kwegera Imana cyane, no kugerageza gufata ubutunzi yampaye mu mugisha, cyangwa se na knowledge yampaye, kusharinga n'abandi bantu ntagize kwikubiraho cyane, ariko ndeba cyane no kuri community zacu, no ku nshuti, no ku bavandimwe, uko twabasha kubakana no kuzamuka muri iki gihugu cy'amahanga, kuko turi mu mahanga. Ndi umumama rero w'umwana umwe. Hari ikintu njya mvuga, iyo umuntu yabaye umumama, hari stage ya mbere unyuramo, ugakura, ugashaka, cyangwa se ntunashake, ukagira abana. Ariko hari ikintu kiba ku muntu yamaze kugira, ndavuga nk'umumama, ndasubiza nk'umuntu w'umumama kuko ninjye yambaje ikibazo cy'umumama. Iyo umaze kugira umwana ukamukikira, cyangwa se n'umupapa, murabizi hari ibintu byinshi bihinduka cyane mu buzima bwawe. Bisa nk'aho ibitekerezo byawe byose bihindutse byerekeye kuri uwo muntu mushyashya uje mu muryango wanyu, cyangwa uje mu buzima bwawe, ari mu buryo bw'uko wakoraga, ari mu buryo ushaka kongera ubutunzi, ari ibyo ushaka gukora byose bisa nk'aho byerekeza kuri uwo mwana. Nk'umubyeyi rero w'umumama, ikintu cya mbere njye personally nuko mba numva ibintu byose ngomba gukora ku buryo igihe hagize ikintu kimbaye uyu munsi cyangwa ejo, umwana wanjye ataba ahangayitse. Either ndarwaye ngiye mu bitaro, cyangwa se nanitabye Imana, nkamusiga aho ngaho gusa
arimo ahamagara abaturanyi, arimo akora za GoFundMe. GoFundMe ntabwo njyewe nyirwanya cyane, it's a good thing. Community zacu z'abanyafurika bigaragaza yuko tugifite umutima wo gufashanya, bigaragaza ko uyu munsi hagize ikintu, n'iyo dukoze izo GoFundMe ukabona ikintu kigufasha, urishima cyane ukumva ko hari umuntu ukuri iruhande, hari umuntu ugutekereza. Nibaza ko turi ma community make cyane agikora GoFundMe, ariko cyane cyane iyo hagize umuntu witaba Imana, hari izindi GoFundMe zakoze zitandukanye, ariko n'iyo hagize umuntu ugusapotinga, umuntu wawe yitabye Imana, nabyo biragufasha. Ariko ntabwo nibaza yuko ariho hantu hambere twakagombye kuba dutegereje ngo uyu munsi umuntu yicare ngo uvuge uti uyu munsi hagize ikintu kimbaho umuryango wanjye, nzahamagara Sam, nzahamagara Makire yandike ka GoFundMe, hanyuma ntegereze icyumweru cyangwa bibiri kugira ngo wenda mbashe no kuba nashyingura umuntu wanjye. Niho rero tujya inyuma tugatekereza cyane ibintu byo kwiteganyiriza. Twakwiteganyiriza gute? Kandi ntabwo uburyo twiteganyiriza, Immaculée niwe ukunda kuvuga cyane ngo iyo tuvuze life insurance ngo ntabwo tuba tuvuze ngo nuko tuvuga ngo umuntu ejo bundi yakwitaba Imana, nubwo tuzi yuko in reality twese tuzagera aho tugenda. Niyo mpamvu wanayitsa life insurance. Ariko ni no kuvuga ngo wa mwana wanjye nkunda cyane ndamutse ngiye, cyangwa se wa mugabo wanjye twashakanye ndamutse yagize igihe cyo graduatinga muri ubuzima nkagenda, azasigara hehe? Ese ya nzu nubatse izasigara hehe? Ya modoka naguze, ya credit card nishyuraga, bizagenda gute? Ese uwo mwana namuzanye munsi ngo musigire ibyo bibazo, cyangwa se uwo mugabo nashatse? Noneho ni iki kintu nakora kugira ngo ejo bundi hagize ikintu gitungurana mu muryango wanjye, umuryango wanjye uzasigare urira kubera ko nagiye, of course nta kintu cyampindura cyansimbura ubuzima bwanjye cyangwa ubuzima bw'umuntu, ariko byibuza bakaba badasigaye bafite umutwaro wo cyane cyane nk'aha hantu turi mu mahanga, muzi ko ntaho tugira duhinga, ntitugira naho dushyingura umuntu. Kera muri Afurika aho twabaga, umuntu yitabaga Imana, umubyeyi yitabaga Imana, mukamanukana hirya hariya mukamushyira mu rutoki, sibyo? Mugashyiraho agataka, mugashyiraho umusaraba, mukaririmba, mugataha. Hano iyo ikintu kibaye n'imva bigomba kugurwa. Niyo mpamvu rero njyewe nk'umubyeyi cyane cyane mba numva ntekereza cyane ku bantu bari imbere, ku bantu banjye, ejo ndamutse ngiye byagenda gute, basigara hehe? Ni ibintu by'umumaro cyane cyane kumva ko imiryango yacu igomba kubiteganyiriza. Iyo turimo tuvuga ku bwiteganyirizi, ni uko tunavuga yuko n'uwo mwana naho wasigara ashobora no kuba yakenera kujya mu ishuri. Ese nimba asigaye cyangwa se ntanashaka no kujya mu ishuri, arashaka gukora business, ariko wamusigiye akantu, ntabwo ari ngombwa ko biba ari 5,000,000, 2,000,000, 3,000,000, ariko akantu gatoya yatangiraho ubuzima igihe waba ugiye. Akenshi rero ikibazo tugira nk'abantu b'imiryango, nk'abamama, turavuga tuti iyo umuntu amaze kubyara akagira abana, responsibilities ziba nyinshi cyane, ugasanga wenda n'ubushobozi wari ufite ntabwo, ukavuga uti ese navanaho n'amadolari 100 nayabona, nagira gute? Niho rero abandi abakurikiraho, Dr. Sharon, Sams, nanjye nshobora kuza kugarukaho, turaza gushakira hamwe ibyo bibazo. Murakoze, reka dukomeze tuganire no kwiharira ijambo. Murakoze cyane Madame Ariette. Iki kiganiro ni ukuganira. Uyu munsi twavuze ngo turasasa inzobe nk'abantu, nka community, nk'imiryango. Nge akenshi mvuga ko iyo turi hano tuba turi umuryango. Nta muntu uri hano, nubwo hari abantu bane bari speakers uyu munsi, nta muntu ufite ubumenyi busesuye bwose buhagije. Niyo mpamvu bavuga ngo umutwe umwe wifasha gusara. Tuza hano kugira ngo twungurane ibitekerezo, tugirane inama uburyo bwiza imiryango yacu cyangwa community zacu zakomeza gukomera. Urakoze cyane Ariette. Icyo ni ikibazo cyiza cyane, ni igisubizo cyiza cyane, ni inyunganizi nziza cyane. Ngira ngo twese turabyumva koko, nk'umubyeyi cyangwa se ufite umuryango, umuryango ukaba ureremba. Ngira ngo sinibaza ko uwo muntu unarya mugasinzira, nta mutuzo ugira ku mutima kuvuga uti what if something happens, byagenda bite? For the interest of those people who are not able to possibly understand Kinyarwanda, Madame Ariette was discussing in regards as a mother and a professional. For her, she says when she had her daughter, everything shifted, not just for herself, but for her own child. What if something was to happen today?
she doesn't want her daughter to rely on communities. Most of the time, our communities, yes, we love one another, we support one another. Someone passes and then the GoFundMe starts going around. But it is a torture. You losing a loved one. And then instead of even, sending them off in respect, you have to wait for well wishers to contribute $20, $50 until you have to wait possibly for 20 days or even a month. It does happen sometimes. So together as a community, we have to find some tangible, resources or tools we can use to make sure that we're ready. Again, our topic tonight talks about the power of preparation. We have to remember that. We have to prepare the same way you prepare to make sure that you cannot drive your car without a car insurance or your home. When we look into statistics, really, those homes we do insure, it's not even 1% that we ever actually collect those, because most of the time our homes don't flood or they don't catch fire, but we still make sure that they are insured. So let us be intentional in preparing for our families and ourselves. So the next question will go towards Mr. Sam. Mr. Sam, for those who know, Sam has been the longest community leader in many communities, Boston, here in Dallas, kandi ni inararibonye. Yaje ni financial professional, ni inararibonye muri community zacu, amaze kubona imiryango myinshi ahura nayo, yahuye n'ibibazo, abakansoringa, abajya gufasha gusetinga GoFundMe cyangwa n'abamwegera iyo miryango ibabaye. Sam, twagira ngo tukubaze nk'umuntu w'inararibonye muri community zacu, ushaka kuba uri mu bantu bamwe bamaze igihe kinini muri Amerika, wabaye umuyobozi mu mastate atandukanye, wowe ubona habura iki cyangwa biterwa n'iki guhora amakommunity yacu ahora mu bibazo bidashira, ibibazo bihora bigaruka bidashira, imiryango ihora iri muri reactive mode instead of being proactive? Muri uyu mwaka mushya dutangiye 2026, ni inama ki wajya kuri iyi miryango cyangwa community zacu wihereyeho nk'umubyeyi nawe, nk'umupapa, nk'umuntu w'inararibonye wagiye mu bintu byinshi, wafashije imiryango myinshi, ubona biterwa n'iki? Ese nk'abayobozi bayobora ama communities yacu, ni iki bakora kugira ngo turebe ko ibibazo byagabanyuka? Kuko akenshi imiryango yacu cyane cyane y'Abanyarwanda dufite ama community organized, usanga dufite ubuyobozi. Wagira inama ki ubuyobozi buyobora ama communities yacu, uburyo twagerageza kwigisha imiryango yacu kugira ngo kwiteganyiriza cyangwa kuba prepared bibe ku isonga? The floor is yours, Mr. Sam. Urakoze Makire kumpa uyu mwanya, kumpa ijambo. Mbere na mbere ndashima Imana kuba yaduhaye uwo mwanya twese twahuye, Imana ishimwe. Ikindi kandi happy new years to you all. On this topic, it's really hard to come up with a clear answer. But nkuko wavuze ati nugusasa inzobe, katuvugisha ukuri. Naho ubundi twebwe tugira culture yo ku ibintu kubinyura iruhande, twamenya iruhande ariko katubivugisha ukuri ngo reactive mu Cyongereza. Reactive mbese ni pulse action, mbese ikintu kuba ugahita uvuga ati kangikorera uwo mwanya, kandi wakaba bivuga ati nakabe nabitse amafaranga kugira ngo nizigamire ibihe bizaza, ariyo proactive. Abanyarwanda rero turi benshi hano muri Amerika, ariko ndibaza ko ikibazo dufite cyane cyane ni ugushaka, ni gukora ubukangurambaga burushaho kuruta uko tubukora. Bamwe bavuga ikibazo yuko ari Icyongereza, abandi bakavuga ikibazo yuko Ikinyarwanda nabo batacyumva, ugasanga mbese urubyiruko rwa ku Ikinyarwanda batacyumva, abakuru bakakubwira ko Icyongereza batacyumva, ugasanga mbese hari icyo kibazo. Ariko mwazanye platform aho tuvuga Ikinyarwanda umuntu akaba yasobanuza, naho tuvuga Icyongereza umuntu akaba yasobanuza. So nta ufite excuse yo kuvuga ati ntacyo nzi. Turasobanukiwe aha ngaho. Nka communities, nk'urugero community ya Dallas, dufite Abanyarwanda benshi.
buri gihe duhora dufite ibibazo bitandukanye, ariko nkuko nyine nabivuze ati ni limited awareness. Abantu benda ntibashaka kubimenya, bamwe ntibashaka no kubyumva, bamwe bazaho gusa kwerekana ko ari ku murongo ariko ntagire reaction akora. Ibyo rero bigatuma umuntu atiga cyangwa se atiha umwanya kugira ngo amenye ikibazo aho kiri cyangwa se ko twagishakira imiti. Kandi cyane cyane abanyafurika, twebwe abanyarwanda cyane cyane, tuzi ko umuntu agira ubwishingizi ari ubw'imodoka gusa, ari ubw'inzu, kuko inzu iramutse ihiye bazayimwishyura, ntamenye ko haba n'ubwishingizi bw'ubuzima. Kandi n'ababizi bamwe bibaza ko ubwo bwishingizi ari ubw'abasaza, kandi n'abana nabo baba babikeneye. Mu kanya hariya tavuze ko we yazakorera umwana ni byiza nawe kugira ngo umukorere, ariko nawe mwigishe kugira ngo amenye iyo nzira we wanyuzemo, kugira ngo nawe mu bana azabyara azagira ikibazo nk'uko twebwe ibibazo twanyuzemo nk'ababyeyi. Icyo rero noneho tugasanga muri komite nyinshi, ababyeyi benshi cyangwa imiryango myinshi twita cyane we prioritize, ukavuga ati kanite ku byo kurya, nite kuri rent, kanite ku mashuri y'umwana, kanite ku miryango iri muri Afurika, kuko dufite imiryango extended families. Bigatuma rero bitugora kugira ngo umuntu abone uko yabona amafaranga yo kwizigama. Kandi ubundi byakabaye byiza twebwe nk'imiryango tukamenya ati isi yo kwizigama, life insurance nangahe. Insurance y'imodoka iranahenda cyane, kandi nta na rimwe ushobora kumara imyaka 15 akugoza kandi uyishyura. Ariko ejo kurwara ni buri muntu wese ararwara, ni ngombwa. Hariya yatanze example ziza ko twese ne one way ticket, buri muntu azapfa azagenda, ariko uzagenda ute? Uzagenda usize iki? So kwizigama rero tugagira ibyo tusigira imiryango yacu, natwe kandi mu gihe tukiriho tukamenya ati niba napfuye nta mwenda nzaba nsize. Ibyo nabyo byaba ari byiza. Ikindi wenda nibaza ikibazo tugira cyane cyane kindi, relying on our communities. Twibaza cyane ko kuguma kwirara, kumva ko dufite community ejo kizaba hariye timakire kanaka uri ku line wese azisamu azampa amafaranga yo kujya gushyingura my mom cyangwa se my dad cyangwa se whatever, God forbid. Ariko ibyo ngibyo nibi mbikora nkuko nukwitanga. Ejo kanaka ashobora gupfusha umubyeyi, ariko nta mafaranga mfite yo kuguha kuri GoFundMe, ugasanga nguhaye amadolari 50, nakubaye nguha amadolari 100, ariko waratanze ayo madolari ya 50 buri kwezi yaha mu bwishingizi, wasanga uzabona 400 azagufasha kugira ngo ushyingure umuryango wawe, hasigare n'amafaranga yo kwishyura umwenda w'inzu, nubwo wenda utakwishyura inzu yose, ari kugira amafaranga usigarana yo gufasha umuryango wawe. So nibaza ko ahangaho ariho tugira icyo kibazo, ugasanga abantu ntabwo basobanukiwe that generosity yo kumva ko mfite gutanga ni inshingano zanjye, barandeba bate niba ntatanze. No, buri muntu afite, ntabwo ari yogoye visa kuza hano muri Amerika. Buri muntu afite kwireba first. Niyo uri mu ndege, uzajya mu ndege, abanshinzi ko twese twaziye mu ndege, nta uraziye kuri boat. Iyo uri mu ndege arakubwiye ati ye byatsaze, banza wishyiraho cya kintu cy'umwuka ubone kureberera umwana wawe cyangwa se umwana ukiki. Kuki babivuga batyo? Ni ukugira ngo uzo kubona imbaraga zo gufasha babandi. So apparently precious ushyira hangaha ni nka insurance kuri wowe. Katishakishe turo kuntu abantu basobanurira neza babone izo insurance no gufatanya. Twebwe nk'abanyamuryango cyangwa se nk'abayobozi niki twakorera community kugira ngo basobanukirwe neza? No kugira ngo muri ibi bihe turebe ko abantu bose babona amahugurwa, cyane cyane n'amahugurwa, kuko umuntu akubwira ko nge ntabizi, kuki utabizi, ariko no kwitanga katukomeze dukora amahugurwa ari kuri telefoni, ari mu bitabo, ari mu biki. Abanyafurika gusoma biratugoye, ariko nubwo watanga ka clip gato ya k'iminota 2 gasobanura
ku bifatanye no kwizigama birafasha cyane kuko umuntu asubira inyuma akakumviriza akavuga ati ariko nahamagariye nomero najya kuri iyi website nabigira ntya nabigira nte ibyo bizafasha kugira ngo atabisobanukiwe azarebe uko abigira. Ikindi na guhumuriza abanyamuryango cyangwa se abantu tubana nabo kuko buri muntu arabitinya gusa. So njyewe ariko nakabyisi guhumuriza, ariko umuntu agira ubwoba bwo kuvuga ati ibintu ndabitangirane. Dufite abantu benshi babyize, njye narabyize, wambaza wabaza Makire, wabaza Harriet, abenshi bari kuri iyi line today ni abantu bafite nabyita impamyabushobozi, bafite certificates zibemerera kuba bagusubiza ibibazo waba ufite ukabona ibisubizo bihagije. Hari campaign ndetse ahangaho wenda mukanya muraza kumpa andi mahirwe nanone kugira ngo niba hari ikindi kibazo naza gusobanura. Murakoze. urakoze cyane bwana Sam. Umwanya mwiza nk'uyu niwo tuba twifuza kugira ngo twumve ibitekerezo by'abantu benshi, kandi turaza kugerageza kugira ngo na audience yacu ize kubasha kugira umwanya wo kudusangiza no kuko turigira hamwe. Ni umwaka mushya, we are resetting our year, focusing on those preparedness and planning. Sam atubwiye ko nk'umuntu wenda w'inararibonye mu ma community ikibazo abantu bakunda kugira ikibazo cya ubumenyi buke cyangwa se kudaha priority protection. Niyo mpamvu turi hano. Akenshi ntabwo turenganya abantu, wenda bishobora kuba uburyo amahugurwa atangwa atagera ku bantu bose, ariko ngira ngo abantu turagerageza bishoboka. Nayo mpamvu n'aya mahugurwa n'ayahari. We do recordings, dufite YouTube link zifite ibiganiro byose twagiye tuganiraho bikwereka uburyo wakwiteganyiriza no mu buryo butanaguhenze. Akenshi abantu barakubwira ngo life insurance irahenda. Nta kintu gihenda kuruta ubuzima. Ubuzima bwawe buri hejuru y'ibintu byose. Utabufite bya bindi ugerageza kuzigama ntabwo uzabigira. Hari umuntu abajije hariya ngira ngo agerageje kubaza ngo abantu bivuge, ngira ngo abantu bari hano bose ni financial professionals, twatangiye tubivuga sinzira mwaje bukiri kare. Hariya haruguru hari Dr. Sharon Wanyuze, she's a professor and a financial professional at the same time. Myself nanjye Immaculate Businge, I'm a financial professional, maze imyaka myinshi ari byo nkora guhugurira abantu gusubiza ibyo bibazo Sam avuga. The same time Harriet, she's an author, a mother and a financial professional. Samwe muramubona n'inararibonye mu bintu byinshi bitandukanye. So hari umuntu abaje icyo kibazo hariya muri comment. So turi hano tutavuga ngo nitwe nzobere gusa, ariko namwe uko muri aho ngaho muraza kutugira inama. Kuvuga ko umuntu wenda adafite ubumenyi busesuye, niyo mpamvu turaha uyu mugoroba. Ibi biganiro biba buri wa kane saa 2 amasaha nkaya. Ya link wabonye ushatse wajyuza n'ubuntu, nta muntu twishyuza, turabakorera bushake, dufasha imiryango yacu, communities zacu. This is the way we give back to our communities. We don't charge anything. Come and learn. We don't force you to do anything. Information is power. Ngwino wige nawe ugira ibyo usangiza abagenzi bawe kugira ngo ejo ntagire ikibazo tazavuga uti I wish I knew, cyangwa se had I known. Had I known usually comes last. Kandi yuvuga ngo iyo nza kubimenya ntago bihindura icyamaze kuba kiba cyamaze kuba. Ngira ngo tujye gukomeza tuzenguruke mu batumirwa bacu, turaza kugira umwanya mwiza usesuye, twongere tuganire namwe mutuganirize. Tugiye kuganira noneho nabwiye ko dufite abatumirwa b'ingeri zose, dufite authors, dufite inararibonye muri communities, dufite a professor here who is a young professional. I'm not calling her young because she's young, and there's no young person who can be a professor, ariko aracyari mu rubyiruko, babandi batekereza ko njyewe ndi muto ntibindeba, nta mugore mfite, nta mugabo mfite, nta mwana mfite ntibindeba. Ariko we nk'umu young professional cyangwa an educator ashobora kuba afite ubumenyi cyangwa ubunaribonye bundi ashobora kuturusha kubera wenda ibintu byinshi anyuramo. So I will ask this question. Sharon turamubaza nk'umu educator and a professional at the same time, ubona ibibazo bibera mu ma communities yacu cyangwa nawe abona mu bantu bangana nawe muri uyu mwaka mushyashya turimo dufata imigabo n'imigambi mishya.
aratunyuraho muri makeya uburyo abona twakoresha kugira ngo uyu mwaka wa 2026 uzaba umwaka udasanzwe muri twebwe nka community zacu, twifashishije uburyo bushoboka kandi bushobokera abandi. Dr. Sharon, take it on, please. Murakoze cyane, ndashaka gushimira abambanjirije mwese ku kiganiro cyiza mwagize. Turi kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo imbaraga zo kwitegura cyangwa ibyiza byo kwitegura hakiri kare. Nk'uko banyintroducinze, ndashimira iyo kind introduction. Ndi umwarimu rero nabonye ino invitation yo kuza kuvuga kuri no topic, mbategurira amashusho cyangwa ukuntu na presenta igisubizo cyanjye kugira ngo twese tukirebe. Reka rero nsangize kugira ngo nsubize icyo gisubizo nkoresheje slides. So, ndabikora vuba iminota 5 kugira ngo dukomeze ikiganiro kuko ni ikiganiro gifunguriye buri muntu wese. Let me repeat in English. Thank you again for the kind introduction. As was mentioned, I'm going to be answering the question in regards to young professionals. How does this topic of securing a financial future affect us, whether or not we may have dependents right now? We probably have other responsibilities like debt, a home, a car, credit cards, all those things that need to be paid. And if we were to get into an accident or God forbid we pass, we don't want to leave that burden to our families and friends to go start GoFundMes and all of that to take care of our own things. And I also want to say that life insurance is not just for use when there's death. Depending on the product that you get, there's a possibility of using it as a saving vehicle. For me, personally, that is something that drew me to it because, again, I didn't want to be thinking about later when I'm retired or dying. I wanted to think about an investment that I can do right now. So let's briefly talk on this and answer, and then we'll continue the conversation. So again, our topic is the power of preparation and turning financial risk into readiness, cyangwa inyungu zo kwitegura hakiri kare cyane cyane mu byo kwizigamira. Kubera icyo ari ngombwa? Ni ngombwa kuko ibibazo ntabwo biduteguza, ibibazo bizira igihe kandi akenshi bikaza tutanabyiteguye, haba uburwayi, haba urupfu, haba amasida akomeye. Ni ngombwa rero kwitegura kugira ngo tugabanye stress kuri twe cyangwa ku miryango yacu. Okay, ni gute? Kimwe mu byo twakoresha kwizigamira ni ino product yitwa life insurance. Kwiteganyiriza mu bintu by'ubukungu biguhereza umutuzo kubera ko ibintu byinshi muri nosi bikenera amafaranga, kandi iyo witeganyirije ntabwo biba bikeneye kuba ufite amafaranga menshi. Hakenerwa gusa disipurine yo kumva ko niba wishyura asiranse ku modoka yawe, ku nzu yawe, cyangwa kandi ndashaka gusobanuraho gato ko asiranse y'ubuzima itandukanye na asiranse yo kwivuza. Kwivuza bino n'ubundi akenshi tuba dukeneye kuba tuyifite, ntabwo ari kimwe na asiranse y'ubuzima. Asiranse y'ubuzima igufasha kugeza no ku rupfu, ariko asiranse yo kwivuza iyo utayikoresheje nyine yo wivuza nta handi yagufasha cyangwa ngo ufashe umuryango wawe. Asiranse yo kwivuza igufasha wowe wenyine ku giti cyawe, ariko asiranse y'ubuzima hari ikintu kikubayeho, aya mafaranga bayahereza umuryango wawe. Bikaba ari byiza rero, akaba ari ikintu wakoresha uri muzima cyangwa n'igihe urupfu rwaje. Okay, kandi ni ngombwa kwibuka ko nk'ukuntu twese twambara inkweto zifite zitangana cyangwa imyenda ingana, hari coverage cyangwa ubwishingizi buberanye n'ukuntu n'umutungo w'umuntu. Nimba uhitamo rero
ikigufashije nyine cyangwa icyo umuntu yabona muri iyo minsi. Icyiza ni uko ushobora gutangira n'ubwishingizi buto, wabona wenda akazi karushijeho ugafata uburenzeho. Icyangombwa ni ukushaka ubu ngubu ugakurana nabwo nyine, kuko ni byiza gutangira ukiri muto, kandi iyo bavuga ubuto, uyu munsi nibwo uri muto, ejo uzaba wakuzeho umunsi umwe gutyo gutyo. Ntabwo rero dukura dusubira hasi, dukomeza dukura hejuru. Rero iyo twize tukamenya ibintu bidufitiye akamaro, ni ngombwa kubikora uko tubishoboye. Mu gusoza rero hano hari izindi ngero zitandukanye dushobora gukoresha twizigamira, harimo gukoresha bije, kureba se mu byo nunguka ndi gukoresha amafaranga angana te, kugira ngo umuntu atisanga akoresha amafaranga aruta n'ayo akorera, kubera ko cyane cyane muri bino bihugu byo hanze tuba dufata ibintu ku makredi, bigatuma rero wumva wakoresha nyine amafaranga udafite. Ni ngombwa rero ko dutangira kwiga kwizigamira, kandi no kwirinda, kuko tutazi ejo ahazaza uko hameze. Kandi ibibazo ntabwo bifata abakuze gusa, bifata abana, abajene, abantu bakuru. Ni ngombwa rero nk'ukuntu tuzigamira ibindi bintu dufite, haba imodoka, haba n'amatelefoni. Yewe ubu ngubu iyo ugiye kuyagura ushobora gushyiraho asiranse. Ni ngombwa rero ko twizigamira twebwe nk'abantu bakorera ibyo bintu, kugira ngo tube twirinze n'iyo hari ikintu cyabaho bidahungabanya ibindi byose. Rero abantu bose wabonye hano twavuze, turi hano kwigana no kuba twasubiza ibibazo. Ubaye ufite ikibazo cyangwa ushaka kumenya birenzeho, utubaze pe. Flyer cyangwa message wabonye igutumira yari iriho nimero za buri muntu wese, kandi tunarangiza turasangiza email muri chat, wakwandika rwose tukajyana umwanya nawe wenyine one on one, tugasubiza ikibazo waba ufite. Rero ndashaka gushimangira ko kwitegura ni ingirakamaro, kuko ntabwo uzi ejo hazaza uko hameze, kandi kwitegura n'uyu munsi. Ntabwo twakomeza tuvuga ngo ejo ejo ejo, kuko ntabwo tuzi ejo uko hameze. Murakoze. Urakoze cyane Dr. Sharon, that was very inspiring. Dr. Sharon takes us through the power of preparation again, or preparedness again. As a young professional, as a young person, most of the time young people feel like this does not concern me. But she took the lead, not just being protected, but also being an educator, because she's a professor, not just teaching at her university. She wants also to share the knowledge, because Mr. Sam said our people are not aware. That is what we want to do. This is one of the New Year's resolution we started for us as young financial professionals, educating our communities, making sure that the information is going to go everywhere. As we get done tonight, the recording is going to be shared. We do understand. Everybody would have loved to be here, but time constraint. Time is not on everybody's side. Some people work overnight, some people have young children, some people are right now actually going to work. So we do understand that, and we are intentional in recording all our discussions and be able to share with our communities. So turagira ngo uyu mwaka mushya, ikibazo cyo kuba umuntu ataramenye ko bishoboka kwiteganyiriza cyangwa kwitegura kizacika gishire n'uyu mwaka. Rwose turi hano kubafasha kwigira hamwe namwe, kugira ngo tubashe kureba ko uyu mwaka dutangiye mushyashya, ibibazo byo guhora turi muri reactive mode bizagabanyuka, tugatangira kubaho nk'abantu bo muri iki gihugu tubamo. Ngira ngo mwese mujye mubona ko mu baturanyi banyu muturanye nabo, nta nubwo umenya ko umuturanyi yapfuye, livoro ni kumenya ko ashyiraho GoFundMe. Abafite ubwishingizi kuva umwana wavutse niyo mpano ya mbere bamuha. Dufite ibyo twita ngo the power of juvenile, the juvenile index account.
the best gift of juvenile twe tugura ibintu byinshi bikunzura inzu tukagura tukazana amagifuti inshuti n'imiryango bagakora baby shower bakagura ibintu umwana azanata. Abantu twasanze muri igihugu rero hari ibintu byinshi twabigiraho, hari umuco wacu mwiza tuzakomeza, hari yindi tuzigiraho twasanze. Aba bantu protection comes first. Umuntu n'umuryango we ni inshingano zawe kumenya ngo abana ufite barateganyirije. Wowe nk'umupapa nk'umumama hagize ikikubaho umuryango uri safe. Uyu mwaka dutangiye rero, this is what we're going to be focusing on. Kugeza umwaka urangiye tubemereye ko amakuru tuzayasangiza, tuzayasakaza hose bishoboka. Ntawe uzongera kuvuga ko atabashije kumva. N'uwumva igifaransa n'iringara, dufite abantu bavuga izo ndimi, tuzavuga mu ndimi zishoboka zose kugira ngo abantu bacu babashe kumva. Uyu mwanya rero tugeze mu mwanya mwiza rero, umwanya wanyu, kuko dukeneye kubumva namwe, dukeneye kumva namwe impanuro zanyu, mutubwire mwumvishe ibibazo byose twavuganiriye hano n'inyunganizi abantu batanze, speakers banyu beza, namwe mufungure mikoro zanyu mutubwire mubona habura iki. Uyu mwaka mushya twafata izihe ngamba, mwatugira izihe nama cyangwa mwagize izihe nama. Nabonye dufitemo abayobozi, we have our president Olivier, dufite n'abandi bayobozi bandi Melissa n'abandi batandukanye. Namwe mwese mu bunararibonye bwanyu, izi community nk'abayobozi muyobora, nta bije mukora wenda mubakorera. The best we can do is sharing the information. Niba umenye information ko hari ahantu hari akazi mugenzi wawe atagafite, please share. Ubyibitseho ntabwo uzakora bubiri. Umenye ko wamenye ahantu batanga health insurance. Dore mu gihe cyo kwiyandikisha muri health insurance dusigaje icyumweru kimwe gusa ngo insurance zifunge, ariko uzajya gusanga bamaze gufunga abantu barira ngo nta bwishingizi bwo kwivuza afite. Aya makuru tuba turi hano kugira ngo dusangire. Ubwishingizi bwo kuba duprotecting imiryango yacu ni inshingano za buri muntu kugira ngo urebe mugenzi wawe. Nimufungure mikoro zanyu rero, first come first served. Kwandika no muri chat, ukabaza ikibazo cyawe, ugatanga inyunganizi yawe kugira ngo tubashe kuganira hamwe uyu munsi kandi tuhave koko twese twize twunguranye ibitekerezo. Murakoze cyane. The floor is yours. Hello, mwiriwe amahoro. Mwiriwe. Ni Jenny, ndabashimiye cyane ku kiganiro cyiza mwatugejejeho. Nanjye ndabyumva cyane. Navuga ngo iyi platform mwatanze y'ubuntu nk'uko wabivuze, tugize amahirwe abantu benshi bayijoyininga bakagira ngo bakaza bakumva bakagenda bakabwira abandi. Mbona ikibazo kiriho muri ibi bintu bya life insurance, abantu barakinga kubimenya, kubyumva. So nifuzaga ko habaho ikintu yuko abantu baza ari benshi bakumva bakagenda bakabwira abandi. Come and see or come and hear and go tell others. Kubera abantu bafashe life insurance nk'ikintu badasobanukiwe bakakirema uko bishakiye, ariko ubundi ni ikintu cy'ingenzi mu buzima. Ndavuga nk'umubyeyi nk'uko Harriet yari yavuze ati ngewe iyo mfite umwana mwifuriza kubaho neza nkamuteganyiriza. Ntago ari we wenyine, umubyeyi wese niko yifuza. Niyo nawe ku giti cyawe wifuza kubaho neza, ukaza ugakora mostly nko muri ibi bihugu. Kera umubyeyi yarakoraga akavuga ati nzaraga abana banjye isambu runaka, nzabaraga inzu, mfite apartment aha n'aha. Ariko muri ibi bihugu turimo byashyizeho aya mahirwe ya life insurance ko wateganyiriza abawe mu bike ufite bigakunda. Abantu babuze kubimenya, nicyo kibazo gihari. Nukuvuga ngo abantu bacu bishwe no kutabimenya, nk'uko wa mugani Bibiliya bivuga, nk'uko Harriet yavuze ati mbere na mbere ni Imana. Rero iyo abantu babimenyaga, iki gihugu niyo wafata inzu kuvuga ngo uzayisigira abana bawe, ubu basigiye umwenda nabo batazashobora. Ushobora kugenda nawe utayipeye inzovu, abana bagasigara barwana na wa mwenda ukabananira, banki ikayisubirana. Ariko muri bike ufite ubusofa usobanukiwe ukavuga uti ndishyurira umwana makeya mfite. Sharon niwe wavuze ati wagenda uko ubuzima buhinduka uganahindura n'ubwishingizi bwawe bugenda buzamuka bukazageza aho buba bwinshi. Ariko niyo wenda bitahinduka, iyo level watangiriyeho ukayigumanaho ariko igahoraho,
uba ushinganishije abawe nawe wishinganishije ku buryo ikibazo kizaza kandi tubaho ibibazo tutabiteganya biza abruptly tubona biza bikabaho ariko umuntu niwo murage waho umwana wawe uri hano ntushoboye gupeye ingofi iyo nzu ufashe ntushoboye kujya iyo waturutse ngo uvuge ngo umusigiyeyo apartment nabyo ntibikunda kubera you can't go there ngo uzakore wubaka apartment ariko iyi niyo cheapest way navuga cyangwa good way wa making your family to survive ugashinganisha abana bawe baba babiri baba batatu nawe ubwawe ukishinganisha kugira ngo umenye ubuse ugura ubwishingizi bwo kwivuza nabwo ni bwiza ariko ntubuzi kuzarwara ugura ubwishingizi bw'imodoka ntubuzi kuzagonga ukishyura n'imyaka 5 utaranakora accident ariko one day come ya accident kaba so ngewe ikintu nasaba communities yacu kiza aho ngaho muri kumwe n'abayobozi baho ahangaha abayobozi bacu ntabajeho ariko nka community y'abanyarwanda nangwa community y'abanyafrika ikintu nugusabwa ko bamenye ibi bintu bakabisobanukirwa bakamenya ko tugomba kugendana n'ibi bihugu twajemo aribwo buryo abantu bashobora kwachivinga aribwo abantu bashobora kubaho biteganyirije murakoze cyane nicyo nashakaga kongeraho murakoze turakomezanya murakoze cyane Jane ku nyunganizi nziza ubumenyi ni ngombwa ni nayo mpamvu ibi byose birimo kuba ngira ngo n'abayobozi bahari barabyumva n'inshingano z'uyu mwaka mushya zizashyirwa mu bikorwa kandi ngira ngo amaboko arahari amaboko yemeje gutanga ubwo bumenyi arahari turahari twese gutanga ubwo bumenyi ngira ngo nta muntu uzasigara inyuma abandi namwe mwakomeza turimo tugana ku musozo ariko nta muntu dushaka kunigana ijambo mutange inyunganizi mutange ibitekerezo akenshi twavuze ko tugira ibiganiro buri wa kane amatopi dukora yose wakane utaha ava muri mwebwe kuko tuganira ibyo mwifuza kwiga niyo topic dufata so mupfungure mikoro tuganire mwuka byaramwe murakoze. Hello. Greetings, everyone. Thank you so much for your discussion and all the points you've raised and educated us. Ngiye ikintu nakongeraho ni uko muri uyu mwaka no muri iki gihe tugezemo akazi kamwe ushobora gusanga katahagije cyane cyane iyo utize amashuri menshi cyangwa ngo uri professional wafatishije kera hari igihe abantu bisigaye bibagora kubona ends meet to make enough money. Ngewe mu byo nabonye muri ibi bintu bya financial professional, it's another skill to add to your pocket. Muri iki gihe tugezemo cya artificial intelligence and all these things, usanga abantu bazaba successful n'abantu bazaba bafite skills nyinshi zitandukanye. Ntabwo ari nka mbere ho wabaga uri umwarimu for the rest of your life cyangwa uri carpenter ukazaba carpenter ukaretiringa n'umwana wawe akazaba carpenter gutyo bikaba career. Muri iki gihe you just need to know a bunch of skills, and even if you're a professional, becoming a different professional, becoming a financial expert, you can do it part-time and make money. So ibyo nakangurira abantu muri uyu mwaka ugiye kuza is to consider this as a skill that you can monetize. So when you come ukiga the information and you find it kind of interesting like I have, ukavuga ngo wow, that's such a it's information about menshi batazi. Why? It's been there for many years, but it's hidden. A lot of rich people have financial experts on their retainer. Bakabishira bakabagira inama. They understand these things, but they don't share it. So what about if you could go and learn it and teach it other people and make money while doing it? Because one thing we need to remember is that insurance companies are not allowed to sell insurance policies directly to people. They need a middle person, an agent. They need to hire an agent to go and sell their products. Now, that agent, once they sell their product, the insurance company pays them a commission for selling their products. Not the person they sold the product to.
It's the company that pays them. So there's more and more companies that are insurance companies that are coming up. They're becoming rich. Like if you go to the capital of your city in Dallas or here in LA, the big skyscrapers that you see in downtown, they're all insurance companies. They're making a lot of money. So, and it's not going to slow down. So as an opportunity for you in this coming year, how can I find a way to make money in a way that I can work for myself, self-regulated. I work when I want to. The more I put in, the more I get out. Then consider this, because a lot of the jobs that we have, you become, because even when you put in more work and you've really focused, you get the same pay at the end of the day. If you put in twice as much work, you get 5 times more output, So that's one thing that I would recommend. I've found it really interesting for me to learn these things, and I took it a step further. Instead of coming, maybe I share it with a friend here and there, maybe get a policy for myself. I was like, why can't I get licensed? Invest a little bit of money. Nihama faranga, I believe like $200 or $300 total. You get licensed, and now you start making commissions on your referrals. Every time you refer somebody or you help someone get a policy, you make a living off of it. So yeah, that's it. Well, contribution. Thank you so much again for the participants, and let this year be the best one yet to educate our people and to get people insured. Urakoze cyane Collins, that was brilliant as well. Sugu, the topic tonight was the power of preparation, and then we can add on the power of mindset changing. You can learn something new in this new year. That can become also your New Year's resolution. Ntugume in the old. Since akantu nahoze mbona gaca kuri social media ngo be aware ngo there is a new year but people are still the same. Don't stay the same, we gukomeza uri wa muntu utajya uhinduka uri stagnant, but learn something. This information Mr. Samuel tubwira ko abantu bacu batazi, be the one to take the torch ku bantu bawe, kandi you get paid for it. We are here to guide you. We are financial professionals. We help our communities get prepared, get insured. We guide you if you want to start a new career, readiness. We hold your hand until you get there. So you're in good hands always. So any other question, comment, please take it on. Okay, I would I'd encourage shared planning as a family and community responsibility. That would help our community as well. Let's say the community insurance, there's what we call individual groups, community pool, a culture of saving. All those may help us save some money so that we can have life insurance. And in summary, I think this approach delivers clarity, value, and results that are tangible. I appreciate your time and welcome your thoughts. And I think what we do next determines what is possible. And I'm excited about what is ahead, and I hope you are too. Thank you very much. Thank you, Mr. Sam. Thank you. That was good. Hari umuntu wundi ufite ikindi kibazo cyangwa njye mfite ikibazo Yes. ndashaka kureba niba ntari muted. Ntabwo uri muted, turakumva. Ndashaka kubaza ku byerekeye mbese nk'abanyarwanda ariko nibagiye kubashimira, ndabashimira igihe cyanyu. Time is money muri Amerika, twabivugaga mu Rwanda ariko tutaramenya aho time is money. Ndashaka kubaza ku byerekeye kugurisha insurance. Mbese mwebwe mwabitangiye cyangwa mubikora, mufite aho mwagurishije, aho umuntu yagura insurance? Cyane cyane ndabariza nk'abantu ntuye Grand Rapids, dufite community y'abantu baza mu Rwanda bakuze ku buryo bafata nk'amadolari $700 buri kwezi ya social security.
mbese umuntu nk'uwo ashobora kubona life insurance kuko baba bafite n'imyaka myinshi ariko bakeneye no kuzabaho igihe bazaba basinziriye. None mwadufasha iki ku byerekeye abashaka kugura insurance? Mufite insurance y'abantu life insurance hano muri Amerika zirahenda, akenshi n'abatayifata biterwa n'uko umuntu arayapurayinga ugasanga baramuca amadolari 200 buri kwezi, kandi wishyura 300 kuri car insurance, wishyura andi bityo ugasanga umuntu arayiretse kubera ko nta mafaranga afite ahagije ariko kandi ayikeneye. None mwafasha icyo abashaka kugura life insurance? Mbese hari uko munyuranije na za insurance company ziri hano muri Amerika kuri leva y'abanyarwanda? reka nsubize icyo kibazo. David, urakoze cyane kuri icyo kibazo ubajije cya insurance, cyane cyane ku bantu bakuze. Nibaza ko nubwo twavuze insurance cyane, hari akantu gato twasize inyuma. Ntago twigeze dusobanura insurance uko zitandukanye, kuko insurance nk'uko bivuze irahenze, ariko nanjye nkongera ngasubizaho nkavuga ngo insurance ntabwo ihenze, kuko insurance ziri ubwoko bwinshi cyane. Hari insurance iyo twita term, ishobora kukavaringa mu myaka mikeya, nimba bitewe n'imyaka ufite, ishobora kuba 35, ishobora kuba 30, ishobora kuba ushaka 10, 20. Izo insurance cyane usanga ziri affordable, usanga zidahenze. Ariko nk'uko dukomeza kubasobanurira cyane n'abantu bose tugenda tuganira namwe, ntago insurance ihenze. Ushobora gufata insurance ihwanye n'ubushobozi bwawe. Nibaza ko na Sharon yabivuzeho. Hakaba na insurance ishobora kuba yaguproteja cyangwa yagukavaringa kugeza ugize imyaka 100. Nabwo ibyo byose ni ibintu nyine uba ugomba kuduhamagara. Ntago ari twebwe tugurisha izo insurance nk'uko babisobanuye. Natwe dukorera izindi company nini zicuruza ama insurance, dukorera muri bo. Ntago twebwe ari twe tuzitanga, ntago this is not like, ntago ari business yacu dufite dukora twebwe dutanga izo business. Ariko tuba dufite ama company yakomeye nka za Fidelity dukorana nazo kuryo twakora insurance. Icyo nashaka ari kukubwira cyane, kubwira n'undi muntu waba uri hano utazi bya insurance, nuko hari iyo bita term ishobora kuba ihendutse, nayo kandi irakenewe, kuko you never know. Ntago tujye tumenya ikintu cyatuberaho ibyago byaza. Bishobora kuba mu gitondo, bishobora, nayo ni insurance. Aho kugira ngo umuntu ubeho udafite akantu na gatoya, ushobora no gufata insurance ukavaringa imyaka 30 cyangwa 25. Undi nawe akavuga ati ndashaka insurance izankavaringa kugeza ngize imyaka 100. Izo nazo zirahari. Niyo mpamvu iyo uduhamagaye tugakorana inama nawe, twabyita inama cyangwa appointment, tukwereka ibyatuma insurance yakugira umumaro, kuko tuba tugomba kureba ese winjiza amafaranga angana gute, ese urashaka guprotege ibiki, n'ibiki ushaka ubwishingizi n'ubwiki, ufite ibintu ngana. Ntabwo tugira gutya mu gitondo gusa ngo tubyuke turakwandikiye mu insurance n'iyi ngiyi. Ikindi nuko ku bantu bakuze nabo nta muntu n'umwe uba ufite garanti yo kuba yaba approved kuri insurance, cyangwa nta n'umuntu n'umwe nanone utemerewe insurance. Iyo dukora ama insurance n'abo bantu bakuru, hari iyabo twabarebera, nayo ishobora kuba yamufasha kumuherekeza mu myaka ze zabukuru. Cyane cyane ko mu mico yacu iyo tuvuze umuntu mukuru mu Rwanda, usanga n'umuntu ufite imyaka 40 yatangiye kwita umukecuru n'umusaza kandi ubona bakiri batoya, ariko waba afite imyaka 60 namaze gusaza. Ariko icyo dukora icyo gihe, twebwe dukorana inama nawe tukaguhitiramo insurance. Rero nabo bakuru bakiva mu Rwanda, nabo barahishiwe, ntago bareka kubona insurance. Ikindi yindi ya gatatu ni ukuvuga ibyo twavugaga, izo bita juvenile. Nimba ufite umwana mutoya, umwana ufite imyaka wenda kuva akivuka, ushobora kuvuga uti sinshaka kurindiriza umwana wanjye ngo azafate iyo insurance amaze kugira imyaka 40, 30, amaze gukorera akazi. Reka mutangire akiri mutoya, kuko abana bato cyane biba bihendutse cyane. Ni ukuvuga ngo nimba ufite umwana w'imyaka 2, imyaka ingahe, ukamwinjirizamo iyo bita IUL y'umwana,
wenda nanarangiza high school ashobora no gukora akazi naho yaba akora ka kazi k'abana bakora muri HB na hehe, iyo insurance akayikomereza akajya yishyurira, ariko noneho akaba arimo arateganyiriza umuryango we uzaza uri imbere, cyangwa hagize n'ikintu kimuha mu myaka nk'iyi yacu, ya mafaranga akaba yamaze kugwira, kandi noneho akaba yaramaze kwinjiramo kuko iyo winjiyemo ikindi kintu nuko dufite umwanya mutoya, iyo winjiyemo ukiri mutoya birahendutse, kandi ni ukuvuga ngo hagize indwara uhura nayo mu buzima buri imbere, ntabwo bazasubira kugupima ngo insurance yawe izamuke. Ni ukuvuga ngo kandi ya mafaranga winjiyemo utangira, nimba umwana w'imyaka 2 yinjiyemo atanga $100, naho yazagira imyaka 50, rya jana niyo azatanga. Ariko jya ninjiyemo mfite imyaka 50, usanga ntanze nk'Igihumbi cyangwa 700 bitewe n'iyo nshaka. Ni byiza rero yuko, niyo mpamvu niko kamaro ko kuba wampamagara cyangwa ugahamagara Makire cyangwa ugahamagara umuntu wese uri hano Sams, kugira ngo tugusobanurire ibi bintu, noneho hatari abantu 30 tukwereke ibyakugira umumaro n'umuryango wawe, cyangwa se no muri community yawe. Niba ufite community nini cyane aho uherereye, ukaba wadutumira specifically, dushobora no kuza tugafata indege tukaza tugahora na community zawe tukabigisha. Ntago ari ngombwa ko ufata icyemezo cyo gufata insurance iyo utayafodinga. Twebwe dusharinga knowledge, turakubwira ibyo dufite, hanyuma tukakurekera ukazafata icyemezo ukavuga uti ninumva ndi ready nge nzafata ubwishingizi bw'umuryango wanjye. Urakoze cyane. Murakoze cyane. Mbese mwashyira telefone y'umuntu dushobora guhamagara kuri groupe, noneho tukazamuhamagara. Yego, reka uri kubona message cyangwa tuzikubwire uzandika ahantu? Oya, mbona message kuri groupe iyi turi ya Zoom. Urimo urabasha kureba kuri Zoom message? Umva papa, wareba kuri flyer winjiriyeho. Hariya flyer ziri hose ndahabona. Ziriho. Ni amatelefoni y'abantu bose bari. Okay, mwebwe kuri iriya flyer amatelefoni yanyu arahari? Yego. Arahari yose. Sawa, murakoze cyane. Nzabatumira Grand Rapide mwe mwiteguye. Murakoze rwose tuzaza, kandi urakoze kwiteguza David. Okay, thank you. Ikindi nagira ngo nongereho kuri ako kantu Arieta bivuze neza, yavuze ngo mutandukanye he n'abandi bo hanze. Baravuga ngo impyisi y'iwanyu kurya kurundarunda. Nicyo nashakaga. Impamvu dukora ibiganiro by'ubuntu turi muri Amerika, urabizi umwanya Amerika ukuntu uhenze. Ariko twaravuze ngo buri wa kane isaha nk'iyi tuba twicaye tuganira na bene wacu, kuko uzabona n'umuzungu agusinyisha ibintu utanazi ibyo ari byo, utanumvise, ariko twiye twicaranye nawe, twicarana nawe nk'uko twicarana n'imiryango yacu, tugufata nawe kuko uri mwene wacu, uri mwene data. Ibyo naguha byose nguha nk'ibyo niha. Ni ukuvuga ngo hari ibyo nakubwira umunyamahanga atakubwira, ariko nkakwereka nti iyi ni inzira nziza, wenda buriya birahenze, wenda niba ugiye gufata izo bita index universal zihenze kuko uri mukuru, nkaba nagukorera hybrid, nkagufatanyiriza term na n'iriya yo whole life, ugahendukirwa. Niyo difference. Naho ubundi products zose hanze zirahari, gusa imikorere n'itandukana, kubera ko twebwe twafashe inshingano zo gufasha bene wacu. Murakoze. Okay, murakoze cyane rwose, Imana ibahe umugisha. Hari undi muntu ufite ikibazo? Ndabona ikiganiro cyaryoshye, amasaha aragiye, ariko ntituba twifuza kugira umuntu tunegana ijambo. Hari ufite ijambo ikindi cyifuzo cyangwa ikibazo, nawe yatubwira. Ikindi, iki kiganiro turaza kugisharinga ahantu hose wakuye ubutumire, haraza kugera n'iyi recording kugira ngo twese tubashe. Thank you our president Olivier, mwakoze kubana natwe. Ngira ngo mwumvise inshingano abantu babahaye ko amasomo akenewe ari menshi, ariko ngira ngo abarimu bafite nta kibazo muzagira. We are here to serve at your core. Anytime you need us, we are here to serve our communities, not just the DFW. Dukorera muri Amerika hose, so mwumvise umupapa uri Grand Rapids n'ahariho hose handi. We are licensed to work in the whole US. Aho mwatwifuza. Ikindi nagira ngo nibutse abantu nanone tutarajya ku musozo, hari tumaze iminsi turi muri enrollment z'amasiransi yo kwivuza. Nacyo ni ikibazo imiryango yacu kwenda guhora nacyo. Dusigaje icyumweru kimwe gusa ngo bafunge insurance za marketplace. 15 z'ukwezi kwa mbere bazafunga. Twarabiganiriye hano, ariko ntabura abacikanwa. Ubwo abari hano mwaba intumwa za rubanda. Murakoze. Hari undi muntu ufite ikindi kibazo mbere yuko dufunga? Akabazo gatoya. Oh yes sir.
ndabasuhuje mwese abashoboye kuba tugeza ikiganiro. Ah, twavuze ko udafite ubushobozi buhagije ushaka gutangira hasi, noneho uko iminsi igiye yiyongera cyangwa se ubushobozi bugiye bushoboka ukongera. None se ni hehe wagarukira ku buryo bitakugora, cyangwa se ni hehe hejuru heza hashoboka kugira ngo ugarukire aho ngaho? urakoze cyane, ni ikibazo cyiza cyane. Ubundi ngira ngo na leta yabikivuzeho kare, financial need ku buri muryango iratandukanye. Wowe Emma ushobora kuvuga uti ndashaka miliyoni 2 za protection kubera ko ufite that financial need, ufite ibintu proteja byifuza miliyoni 2 kandi ufite n'ubushobozi bwafasha miliyoni 2. Mwibuke ko ubwishingizi cyangwa assurance zihenda with how much ufata, ubwishingizi ufata uko bungana, imyaka yawe cyangwa se your health. So kuvuga ngo ubwishingizi bwaba bwinshi bute, ushobora kutagira limit bitewe n'ubushobozi bwawe. Kuko n'ama insurance company nayo ntabwo bavuga ngo ndashaka 20 million, bazabanza babaze bati bundi uhembwa ngahe, uraprotege iki, byatuma hari ibintu bya money laundering badashaka nabyo bashaka ku avoiding. They do underwriting bakareba, ariko ubundi ushobora gufata miliyoni 2 nta kibazo as long as you able to pay that. Ikindi mpamvu ngira ngo Ariete yavuze ko ushobora gutangirira aho ushoboye, niba abantu bacu bavuga ngo life insurance is a burden cyangwa is an expense, kandi none kubera ko atari ubushake buke ahubwo n'ubushobozi ari bukeya, ariko hari ubwishingizi bwa buri muntu ku kigero cye. Ushobora gutangira utanga make, niba ufashe index universal life ugatangira utanga 200 ukazageza ku 2,000. Ubwo n'uburenganzira bwawe at any time you can change. Ariko nanone guhindura cyangwa kugabanya n'ubushobozi bw'umuntu cyangwa se ni financial need y'umuryango. Sinzi niba byumvikanye. Nanone kandi nkuko benshi babivuze, iki kiganiro kiba ari ikiganiro kirambuye, dufite ubundi isaha imwe gusa, ariko tukangurira abantu ko bafata appointment, nazo n'ubuntu tubibutse, ntabwo tubishyuza, kugira ngo tuguhe a personalized session yawe n'umuryango wawe, twicarane nawe turebe ibyifuzo byawe, turebe ibyagufasha n'ibyakugirira akamaro, uhitemo neza wamaze kugira ubumenyi busesuye. Amatelefone nanone murayafite, umuntu wagutumiye wese wasubirayo akaguha information, cyangwa kuri ayo mafuraya hariho ama contacts yacu, twese turi hano kubigisha igihe icyo ari cyo cyose. Murakoze. Icyifuzo muorganize ntuza nka conference, like a bigger conference, not a Zoom one but a live conference where everybody can participate from all the angles of the country, cyangwa se from across the ocean, you know, ikintu kiri bigger than Zoom. How about that? Ni igitekerezo cyiza Mr. Sagara, ni igitekerezo cyiza cyane. Iyo ibintu bya conference ni ibintu bitwara izindi mbaraga zidasanzwe, kuko nimba ushaka gukora conference nk'iyi ngiyi wimvayitinga abantu gusa kubaha education ku buryo ku bintu by'ubwishingizi, birasaba ko abantu bazatravalinga, bazaba mu mahoteli, bazagira gute. Ntabwo ari ukubica intege yuko bitaba, nabyo byashoboka, ahubwo icyo tujya dukora ni ama-community nk'ayo. Niba ufite community nini cyane state turimo, wowe ukaorganiza abantu bawe, wamara ukaorganiza bawe ukampamagara cyangwa ngahamagara Immaculée, twebwe tugatiminga up, kaza ahantu duhurira, ese ni ku rusengero, ese ni sare, ni hehe, noneho tukabafasha aho ngaho. Ariko tuba turi rwose gutravalinga, tukaza tukabasanga naho mwateguye nk'ikintu. Nawe aho uri muri Houston hano, wowe uri n'umuturanyi wanjye, hamagara inshuti zawe 20, 30, 40, hanyuma tubikore neza. Nyine birumvikana kubera ko icyo tuvuga n'ubuzima, so niba abantu baza mu bindi bitandukanye, so why not a life? Yeah, why not? Yeah, it's very important. It's very very important. Food for thought. Ikindi kintu nashaka kongera, bavuze ngo buri wese ndabona ikintu nishimiye cyane uko mbona abantu rwose, Immaculée urabibona, abantu rwose barashaka ko baguma ahangaha ngo dukomeze twiganirire. Ni byiza yuko twajya dukomeza tugakora ahubwo nk'izi ngizi n'abantu nabo bakitabira, tutirengagije n'ibyo
n'ibyo Rusagara avuze by'uko twazajya dukora amakonferensi manini. Ikintu nashaka kongeraho cyane mbere ko turangiza wenda n'abandi n'undi ari bukomezeho gatoya ni uko dukora izi polisi za life insurance. Ndasubira ku kibazo cya Rusagara nk'uko Immaculée yagisubije. Ntabwo abantu bose bagomba gufata ibintu bingana. Hari izo dukora z'umuntu ushobora kuba yishyura amadolari 100 ku kwezi, 50, 200, 1000, magana angahe. Ntuzasigare inyuma udafite akantu naho kaba ari gatoya cyane. Naho kaba ari gato uvuga uti byibuze ni 150 biri hano, hagize ikintu kimbaho ibyo 150 birahari. Aho kugira ngo udafite akantu na gatoya, udafite akantu na gato, wakora n'akantu gatoya wowe ushoboye. Hanyuma nyine ukazajya uzamuka nk'uko ubishoboye, cyangwa se wakumva ari nako kari ukeneye ukaba ariko ukomeza, ariko ukabaho ufite ubwishingizi n'ibintu byo kandi zera neza yuko buri muntu wese wafashe isaha yiwe akaza kwicara hano iyo mu bintu bya life insurance, nimba adafite life insurance azayifata, nimba ayifite kandi nayo. Ikindi cyane nshaka kuvugaho cyane ni uko musubire inyuma murebe muri polisi mwafashe. Abantu benshi tujya tuganira, hari ujya umbwira ati ngewe nk'uwariho twaganiriye ejo ngiye kumusayina ngambwa ati insurance yanjye mfite ati fatanya n'iyi modoka ati maze imyaka 10 nishyura amadolari angahe. Musubire inyuma mufate izo insurance mufite, zaba ari zo mu kazi. Hari abafite izo mu kazi bakagira ngo nazo ni insurance, bakibagirwa ko iyo urangije ako kazi, umunsi ako kazi ugasezereye naho waba warakoze imyaka 50, 40 ingahe, iyo insurance nta kintu bikikumariye. Iyo insurance yonyine ikurinda, igufasha nimba hagize ikintu kiko ukiri muri ako kazi. Nimba ufite insurance wafashe imyaka myinshi cyane, muri uyu mwaka wa 2026 subira inyuma ushaka professional akureberere. Ese urashaka kuya-upgradinga? Ese ifite living benefit? Ese iraguha imyaka 10? Ese nimaze imyaka 10 sigaje? Hari ibintu byinshi cyane umuntu yicara akaba afite document iri aho ngaho. Nimwe Immaculée yavuze ngo impyisi iwanyu ikurya ikurundarunda. Umuntu ashobora kuba yagufasha akareba muri the insurance usanganywe, tukakurebera, tukareba izo document, tukareba tukakubwiza ukuri, tukavuga ibi birakubenefitinga ahangaha, maybe you need to switch, maybe you need to do this, company change, things change. Ariko mu gihe cyose tutazi uko wikavarinze naho uhagaze, ntacyo twagufasha. Also nimba wumva uyifite ntusinzire, ugerageze gusubira muri za document, usome, urebe uri murishyurira iki cyangwa urishyura angahe, cyangwa se nimba hari n'iyindi hari yakugira umumaro kurenza iyo wari ufite. Murakoze. Thank you. Take it on, Sharon, as we get to the end, tugeze ku musozo. Mwakoze cyane nanone ababanye natwe. Thank you very much everyone for being here. Uyu munsi twize ibintu bifitiye akamaro abantu bose, ntago waba uri umujeni waba uri umubyeyi, byose biratureba kuko twese iyo umuntu afite ubuzima aba akeneye kububungabunga. Nizere ko twese hari icyo twakuyemo, kandi kwiga ikintu gifite akamaro ntitugire icyo dukoraho nanone biba ari imfabusa, ntibitubere imfabusa. Rero tugire, niba twari tubizi twibuke kubisangiza abandi, kandi niba hari icyo twize tutari tuzi cyangwa tutari twakoraho, reka tugire icyo tugikoraho muri uno mwaka. Murakoze. Murakoze. Mr. Sam, closing remarks. All right, thank you. Ibintu twabyize dukuze no kwihangana. Cyane cyane ndashima Immaculée na bagenzi be ko mwateguye iyi gahunda yo kwigisha abanyamuryango n'inshuti kwifatanya no kwizigama no gushaka ubwishingizi bw'imiryango yacu. Rero nkaba nsaba kugira ngo kadukomeze ihame ry'imbonezabupfura kuri twese, kugira ngo twigishe ntiturambirwe kwigisha inshuti zacu n'abavandimwe. Biragora umuntu kumwigisha, ariko ukomeza kubimubwira byumva agira ngo akabimenya. Ikindi ngo ubusa buruta ubusa busa. Ushyizemo 100 ukabona 150, n'ushyizemo 1000 akabona miliyoni, byose bigira icyo bimarira uwo muntu bitewe n'uko tungana. Twese ntabwo tunganya amafaranga twinjiza, ntitunganya abana dufite, ntitunganya ibintu. Buri muntu mbese ashyiramo ko abishoboye, kandi twumvise ko bishoboka amafaranga umuntu afite yose yayakoresha akaba yamwungukira aramutse avuye muri iyi si, akaba yagira ibyo asigira umuryango. Murakoze, kadukomeze uwo murava, mugire ijoro ryiza.
murakoze cyane twongeye kubashimira nanone byimazeyo ku mwanya wanyu umwanya waha turabizi ko uba ukomeye mwakoze kwitabira mwakoze kubana natwe nanone twigira hamwe tuvuga ngo the new year reset we are resetting everything turasubira inyuma twongeye dutekereze mu byo twateganyaga koko kwitegura turebe neza ese uriteguye ese nditeguye ese komite ziriteguye ikibura ni iki se kadushakira ibisubizo hamwe nk'imiryango twese hamwe tubashe gushyira ingufu hamwe tuzagera ku byinshi bikomeye umugoroba mwiza rero naho ubutaha ku wa kane isaha nk'iyi link is the same look out for the recording umugoroba mwiza kuri mwese murakoze cyane